igitangaje amazi yaramize ikivu kiramira musonera kumanywa nijoro ikivu cyamize ari kumanywa nka saa 10 ikivu kiramira abantu baragenda baravandikana gato Enoke Sibomana ibyo byarangiye Yesu ashimwe nshuti bakunzi ba Shiloh TV turabasuje mu izina rya Yesu kandi turabakunda cyane aho muherereye hose abari mu gihugu hagati abari inyuma yacyo abaturanyi bacu b'abarundi turabakunda cyane Imana rwose ba umugisha tubaye ikazi rona none muri aka kanya giye ufite mikoro ni Jacques Musonera ariko sindi genyine ndi kumwe n'umutumirwa wacu mwakomeje kumusaba cyane muravuga muti uriya muhanuzi w'Imana yuzuye ubuntu bw'Imana n'imbaraga z'Imana zikomeye kandi afite ibintu by'ubwenge asobanura muzongeye mu mugarure atubwire atusobanure zimwe muri izo mpfu ashobora kuba yaragiye asimbuka kuko yagaragaje hamwe ko ari 350 ariko ntago yagiye a developer imwe kuri imwe nicyo cyatubye dufata urugendo rero tujya kumushaka aratwemerera yadukundiye reka adusuze kare umukozi w'Imana murakoze cyane Yesu nashimwe amen kandi Imana ni nziza kuko yongeye kutwemerera kugaruka hano ubwabyo nibyagaciro amazina ninde mukozi w'Imana amazina nubundi nkibisanzwe ni Sibomana Enock kandi ndatekereza ko gukorera Imana kuri twe nicyo cyambere ariko numugisha tugize kugaruka kuri Shiloh TV amen Shiloh TV uyitekereza ute uyumvute bo Shiloh TV iyo ndimo nyitekerezaho mbona igomba kuba umunara amen kandi abanyarwanda bose cyangwa se n'isi muri rusange igomba kubagirira akamaro bitewe n'abantu batandukanye abakozi b'Imana batandukanye bagenda bahagera bavugwa ubutumwa batanga message zitandukanye ku bantu Prophete Enock ni umugabo ufite umugore n'abana yego ndi umupapa mfite abana batatu nari nabivuze mahambere ntuyiremera utuye iremera ubu muri iyi minsi mukozi w'Imana urabona umurimo w'Imana umeze gute muri rusange mu rwego rwa mu Rwanda ubona umeze ute ubu kuri ubu muri ibi bihe Imana irimo irakora cyane yego abantu benshi batandukanye basa naho wenda bataragira imyumvire ikomeye y'ubumana babasa naho batekereza kuwenda muri ibi bihe bigoye ariko muri ibi bihe Imana irimo iragenda ikora kuko Imana ntabwo igikangwa n'ibihe ibihe byaba bikomeye kuko Imana yo ibifiteho ububasha kuko yo irabigenga rero muri ibi bihe Imana irimo iragenda yiyereka abantu mu buryo butandukanye kubera ko no mu bihe bigoye Imana igenda igaragaza imbaraga zayo z'uburyo abantu igomba kugenda ibahagararaho ibi bigaragariza ibiyereka mu buryo butandukanye aho duherukanira watubwiraga uburyo winje mu mujyi wa Kigali n'uburyo byasaga nk'ibigoye ariko wemera gufata inshingano z'uko Imana ari gutumye I Kigali yari yavuganye nabo ugomba kuza mu murwa ugakorera umurimo w'Imana mu murwa mbese wakomeje kubana n'Imana wakomeje kubona imbaraga z'Imana muri ibyo bihe na bugingo n'ubu ngubu urumva twabigarutseho ariko Imana ni nziza kandi Imana irakora Imana rero yakomeje kugenda ibana natwe nubira cyari kumwe natwe iracyari mirakora imirimo ndetse nibitangaza nibimenyetso kandi natwe tuyikomejeho rero mu byukuri ubukuru ubu sanaho meze neza mu kuguma gukorera Imana kwanjye ndetse no kurenza ibihe bya mbere kubera ko Imana umunsi kuwundi uko ibihe bigenda niko Imana igenda itanga izi imbaraga nshya mu bantu bagenda bicisha bugufi bakikomeza ku mwami Imana urumwe mu bagabo bahuye n'abagabo bakomeye n'abagore bakomeye muri iki gihugu nivuga bakomeye mwumve bibiri yibita bakomeye bisi harimo abantu bafite ubutunzi bafite ububasha bafite ubushobozi mbese ubona imyizerere y'abantu bari ku rwego rwo hejuru n'imyizerere y'abakristo bari ku rwego rwo hasi wayihuza ute cyangwa se uyibona ute muri rusange bo ibyo byo bi akenshi gitandukanya abo bantu ko ari babiri ni imirimo nibimenyetso bikomeye Imana igenda igaragaza ku bantu kuko akenshi iyo Imana ikuzamuye
iguha ukundi gutekereza ikaguha n'ukundi guhishurirwa kudasanzwe ndetse igashyira no kwizera gukomeye muri wowe ariko bishingiye ku mirimo uba wagize ute uba wabonye rero ku bantu babasa naho wenda bakiri batoya wenda se batarabona imirimo y'Imana mu buryo wenda bufatika abo rimwe na rimwe ubusanga nyine batandukanye muri ubwo buryo ariko kubakomeye cyangwa se aboroheje abo bose Imana igenda ibagirira bitewe n'imyumvire yabo kuko buriya kubanyantege nke Imana yo yigaragaza no kubanyembaraga Imana ikigaragaza nk'inyembaraga ni muri ubwo buryo rero ntekereza ko haba hariho itandukaniro muri abo bantu uko ari babiri uko arumbajije yego reka nihute kugira ngo tuze kurasa ku ntego ubwo duherukana watubwiraga ko ari impfu zikomeye Imana yagusimbukije yego aha kandi nanubura cyabamye ukavuga ati rwose pe hari nabantu babizi hari abantu bagiye babibona ku munota wa nyuma bazi ko byarangiye bakabona ndongeye ndagarutse ngarutse mu buntu bw'Imana icyambere ndibuze kwibaza mbese ni bitero bya shitani cyangwa se ni Imana yakugeragezaga bo Imana ntabwo ishobora gufata umwanya wo kugerageza abantu ku rwego yabica ahubwo kenshi abantu bageragezwa na Satani ariko Imana yo mu kwera kwayo mu cyubahiro cyayo mu mbaraga zayo yo ikagenda iproteja abantu ikagenda ibarinda ibarwanirira rero kubirebana wenda n'ibintu byinshi nagiye nyuramo bitandukanye by'uburyo Imana yagiye irwanirira by'uburyo Imana yagiye ineshereza ikagenda inkizi impfu zitandukanye dufite ibintu byinshi byo kuvuga kuri ibyo bintu kandi ndazi neza ko uko Imana izajya igenda itanga uburyo tuzajya tugenda tubisobanura kuko ziriya mfu 350 ahubwo ziranarenga zija no kugenda zikagera no kugihumbi ariko iziriya nuko arizo ngiye ubwanjye nibuka nagiye mbona kuko urumva Imana igenda iturinda mu buryo bwinshi butandukanye ariko ibintu byinshi turinda nibyo twebwe tutanamenya ariko harimo zimwe nyinshi zigera muri 350 zo nibuka kandi ushobora kutubwiramo nkeya muri izo zishoboka byagiye bigenda natekerezaga kahuga abantu benshi kubera ko hari abantu batandukanye bari hano muri iki gihugu hari abari hanze bari mu bihugu bitandukanye babizi ku buryo biba ari ibintu nyine buri wese abazi ko byabaye kubera impamvu z'Imana maze igihe mvuga nkoresha ijambo rivuga ngo biraruhishe ko Imana yakorana n'umuntu atabihamya mbega nta bihamya bihari babiruhishe ariko bishingiye wenda reka rugira ruto ya mpere nko ku izina ryanjye buriya izina sibo mana nararikurikiranye cyane ndetse bigera naho numvaga ngomba no kuburana iryo zina rikamvaho ariko nkurikiranye mu mateka mbashije ababyeyi barambwira ngo iryo zina ngomba kurikunda rero ni ukuvuga ngo intambara ikomeye Satani yagiye agaba kuri njyewe ni ukuva nkiri mu nda ya mama wanjye kuko kuva njye nkiri mu nda ya mama Satani yashatse kunyica njye nkiri mu nda ndetse Satani ashyiriraho na mama wanjye ibintu bimeze nk'imambo ariko ari ibintu biciye ku bantu ariko burya akenshi iyo burya ni byiza ababyeyi batwite kujya bantu babasengerana cyane kuko buriya mu mubyeyi iyo umwana yageze mu nda Satani abasha kubimenya n'abarozi muvandimwe Jacques Musonera barabimenya bakamenya ngo hari kidasanzwe kandi Satani akanamenya uwo mwana azaba iki cyangwa se azakura mu buhe buryo ni ukuvuga ngo Satani we abasha kureba akamenya ko uzamubangamira yego urumva agashyiraho gahunda yo gushaka kukwica utaranavuka rero icyo gihe ubwo urumva mama wanjye yambwiye ko ndi munda yinjye ntaragira n'amezi 5 ndi munda abantu bashatse no kumugirira nabi abarozi abagome kugira ngo ngiyewe mpfe mama aragumara na rwanywa ndetse kugera noneho aho mvuka ariko mama gasenga mama wanjye agasenga ko narabivuze umuryango wanjye n'umuryango wizera kandi bagashobora guhishurirwa no kumenya imigambi ya Satani bakamenya uburyo bagenda bayirwanya
rero ubwo mvutse nibwo bahise banyita sibo mana bishingiye kuri urwo rupfu rukomeye imana yandinze nkiri no munda ya mama noneho no mukuvuka mvuka n'igihe cyaranarenze wavukiye igihe kingana iki urumva navutse inda mama yamaze kurenzaho ameza agira nko murabiri kubera abantu babaroze bavuga turiye mwana ntabwo akwiriye kuvuka Enoke ntabwo akwiriye kuvuka satani ubundi narimo mbikubwira satani amenye ibintu mbere yego yego ku bantu ariko noneho imana yo ibihari ikaza igakuraho uwo mugambi urwo n'urupfu rwa mbere nakize ariko urundi rupfu rwa kabiri muvandimwe njya kurukirana rukize mfite imyaka 8 ku myaka 8 kuko narabisobanuye nge navukiye muri cyangugu mvukira ku mazi bisanzwe hariya igihundwe ariko hari uburyo abana bageragezaga bakagenda bakajya ku kivu bagatembera rero hari ibihe nagiye ku kivu myaka igera mu 8 warukiri muto biro nari nkiri muto kandi ugurumva narabisobanuye ko nge nuzi umwuka wera navuganye navuganaga n'Imana ku myaka 7 nyuma y'umwaka umwe njya ku kivu njyanye n'abandi bana watangiye kuvugana n'Imana yego biba ngombwa ko noneho ikivu nacyo kimira ikivu kiramira kuko urumva ntabwo nge nari nzi ibintu byo koga uko abantu twaragiye tujya mu bwato ariko mu nyanja haza kubaho ikintu kimiraba ikomeye inyanja ibintu birahinduka kuko imiraba iza urumva imiraba imiyaga yo miraba igatuma amazi agenda abankimisozi igitangaje amazi yaramize ikivu kiramira musonera kumanywa nijoro ikivu cyamize ari kumanywa nka saa 10 ikivu kiramira abantu baragenda baravandikana gato Enoke sibo mana ibyo byarangiye ariko ikivu yo kikumize ugasoma inda yo yuzuye ikivu kirakuruka indi imaze kuzura inda imaze kuzura ubwo urumva koga ntago nari mbizi ariko buriya imana ni nziza ndewe narabibonye imana nyine ikura umuntu mu rupfu yego urupfu rwo rwo rwose intambara zose wanyuramo Yesu abasha gukora imirimo haleluya Yesu abasha kwigaragaza nara urumva abantu baragiye bamera nkaho batangaje ko ibyanjye byarangiye ariko ikivu cyarandutse ndara ku nkombe njewe ndaye ku nkombe ugurumva ikintu cyagitangaje nuko abantu bahageze mu gitondo bahanyura babona nyine umuntu uryamye nyine baravuga nuri ya mwana yapfuye tibye byarangiye ariko bangezeho buriya akenshi y'abantu basa naho babasha kugukiza ibibabya kubayeho amazi mbega yabaye menshi muri wowe baragukubita bakanakanda inda ubwo urumva nari nagize inda ya nyamunini ariko ayo mazi arasohoka barakanda mwanyura mu kanwa ndanyura hehe hose ahantu hose yari akenge amazi arahanyura arasohoka amvamo barava ni wenda ubu yapfuye byarangiye ariko haciye akanya kuko urumva nge nari meze nk'umuntu wagiye muri koma noneho hariho nandi mayerekwa atandukanye mayerekwa yarasa na harebana n'itorero n'ibindi binyuranye ibyo byose nagiye mbisobanura ibyo bihe bya kera nuko haciye akanya babona ndakoroye Faravan ni wa muntu Imana iramuzuye. Amen. Urwo rupfu mba ndarukize. Urarusimbutse na. Mba ndarusimbutse kuva ubwo ntangira kumva nge ngomba kugenda ntinya amazi cyane. Ariko kuri ubu urumva ndamenye koga. Hallelujah. Amen. Ntago rero ngifite kumva ngitinya amazi cyane. Urwo ni urupfu rwa kangahe nkubiye ni urwa kabiri. Urupfu rero rwa gatatu. Rwa gatatu nasobanurira abantu kugira ngo abantu bamenye ko Imana ifite ububasha. Hari mu mwaka w'ibihumbi 2015 wenda ejo bundi tambere kuri ibyo bya hafi. Noneho Imana yari imaze iminsi imbwira ngo nimfate ibihe byo kuba imbere yayo ariko nanjye nkaguma numva amaze igihe kinini nkorera Imana nkumva abona abwirije ubutumwa batandukanye kabona birahagije nkumva njyewe Enoke nakitahira. Noneho muri icyo gihe bene data abantu benshi barabizi
nibwo nafashe iminsi 21 y'amasengesho. Iyo minsi nyirangije nibwo nagiye kubona mbona habayeho kwatakwa n'imbaraga zikomeye z'umwanzi. Buriya uribuka Yesu arangije iminsi 40 nibwo Satani yaje kumugerageza amugira ibintu bitandukanye. Iyo minsi nanjye nyirangije nibwo Satani yanyatatse aciye mu bantu batandukanye aranyataka. Igitangaje nagiye kubona ngiye ubwanjye mbona ku mutwe wanjye mbona naho ubwaho hano gutya hatebeyemo. Ndagenda njya muri koma mara amezi 2 ndi muri koma. Bundi muri koma musonera wakibaza ngo haba hari iki muri koma? Ntabwo ubushobora kureba mu buryo bw'abantu busanzwe. Muri koma ntabwo ubushobora kumva, nta nubwo ubushobora kumenya ngo ninde uri aho ngaho cyangwa se niki gihari. Ahubwo haba hari ibintu ibi bibiri. Icya mbere haba hari urugamba rw'Imana. Haba hariho n'urugamba rw'umwanzi Satani. Noneho nge ndi muri koma mara amezi 2 urumva ni iminsi 60. Ubundi koma yo wayigiyemo nubwo yaba ari umunsi umwe serikeye bashaka bayitegura. Kuko icya mbere uburi hagati yo gupfa no kubaho kandi kubaho kwawe biba bingana na 50% ndetse no gupfa ari 50%. Noneho ibyo byose njyewe njya muri koma abantu hano I Kigali baranateranya baravuga uti serikeye reka tuyiteranye tese tuzamushyingure he. Baricara barategura madame baramubwira nti rwose umugabo wawe yakoreye Imana reka tuzamushyingure niba ari sororo yari yaratangiye ugurumva simbizi baravuga nti none bazanshyingura ahantu hakwiriye. Amafaranga baranagenda bayashyira muri konti baravuga ati rwose nuko hari n'abantu nabo nasengeraga bacuruza ibintu by'isanduku ubwo yo byakomeye ari giye baza bakambira ati prophete se senga wenda tubona bakusi Imana idufashe. Noneho ubwo abo bantu bamwe na bamwe bagutwerera amasanduku urumva baraza mu rugo bisanzwe barwandi rwose ni sanduku wenda niba ari kuzakugurwa miliyoni singahe ubwo tuzagabanya kubera ko prophete Enock yadusabiraga yari umuntu wacu uba ndego dusabira muri ubwo buryo. Muri koma hano Kigali hose ndazenguruka baranzengurukana ibitaro byose babura indwara nimwe. Bapima indwara zigera ngo kuri 350 ahubwo zirenga babura indwara nimwe baravuga uti noneho uyu muntu reka basi yipfire. Ubwo ndaho nyine ndi muri koma kandi ugurumva yuri muri koma nyine ibintu byose gusenga ntabwo ubusenga gusa mu mwuka ubureba yiri umukozi w'Imana mu mwuka ubureba. Noneho mbona urugamba rwa Satani. Satani avuga uti Enock byaba byiza nanjye muhitanye te kuko yagiye mbangamira kubera uburyo agenda avuga Kristo cyane. Imana nayo ishyiraho amatsinda muri iyo koma ishyiraho amatsinda y'abamarayika kugira ngo basi mbega bagume bandinde kuba nagira ikindi kintu kigira ute kimbangamira. Rero kugira ngo mve muri iyo koma byagenze gute? Hano abantu benshi barasenze buriya gusenga gusenga burya bigira inzego kandi buriya n'inkono zisumbanye imbyiro. Igitangaje buriya buriya abantu benshi barasenga ariko ntabwo abantu basenga ku rugero rumwe cyangwa ku rwego rumwe. Ndabyumva. Bibiliya ivuga ngo hahirwa abantu Imana itoranya yarangiza yo ikabiyegereza ngabo bazahama haleluya mu bikari ndetse no mu maboko no mu kurindwa n'isumba byose. Imana yo mwishira ishimwe cyane. Musonera byasabye ko Yesu yiyizira ubwe amen niyerekwa gukorera Imana ni byiza amen. Gukorera Imana ni iby'agaciro kadasanzwe. Amen. Niyo mpamvu ku bantu bikomeje ku Mana bagakomeza kwikomeza kuri yo ntabwo Imana izigera ireka abayo. Amen. Yesu ngiye kubona ndyamye bisanzwe ubwo urumva ndi muri koma kandi abantu bose barasenze biranga abantu bagicyangugu barataka abandi bajya hehe kuko
urumva yiri umuntu w'Imana Imana igende ikubakira inzego z'abantu bagomba kuba bagukunda ariko none uho bakunze na Kristo uri muri wowe buri aka gaciro kose ubona abantu b'Imana babafite ni impamvu z'Imana niyo mpamvu Yesu mukunda cyane Imana ishimwe byabaye ngombwa ko Yesu yiyisira none ngiye kubona mbona handi ku mutwe wanjye hari haratebeye haraguyemo mbona Yesu aharambuye ikiganza mbona umutwe wanjye mbona uhantu hahise yaza mu kugurumva ndi mwiyerekwa noneho mbona Yesu yongeye kurambura ikiganza ku ruhanga rwanjye ijwi rihita rivuga ngo ibintu birahindutse kuri Enock amen noneho Yesu mbona amfashe ukuboko arampagurukije ikidasanzwe cyabayeho muri iryo yerekwa bwakeye mu gitondo mu rugo narabaga mfite wagira ngo ni farumasi hari ibintu bitandukanye ugurumva abaganga bagezeho bananirwa baravuga uti noneho nagende yipfire nagenda pe genda nyine mutegereze kwapfa serikeye nari mushaka muyishyiraho ku muryango nuwo gupfa ntabwo azabaho ayaya ariko hanyuma y'amatangazo ya satani hanyuma y'amatangazo y'abagome Imana ibihaye haleluya Yesu nibugaza burya cyagihe ibintu byakomeye ubona nta nigaruriro ubona byarengeranye nibwo umwami Imana yohereza ingabo ze kuza gukora no gutabara Yesu biba ngombwa ko aza ankoraho bucya mu gitondo njyewe Enock utarashoboraga kwicara njyewe Enock wari warasenzekaye abana banjye ntabazi umugore wanjye ntamuzi mfite umugore mwiza haleluya ubwo warumuzi ntago namumenyaga abana banje barandebaga bakarira bakavane se papa ko yakoreye Imana niki gitumye Imana yemera kwikibi bibaho ariko Yesaya we yigeze avuga ibintu bikomeye aravuga ngo mu kuboko kw'iburyo ariko gukiranuka kw'Imana aho ngaho ni Imana ikorera imirimo n'ibintu abantu badaceka badatekereza batibaza ni Imana izikarambura kwa kuboko kwayo kw'iburyo igakora iby'abisi batatekerezaga Imana iranyunamura ingura muri iyo koma ndongera mba muzima none abantu baratungurwa abarozi barashikimwa abagome baravuga uti rwose kuko urumva karitsiye nabagamo icyo gihe habagamwe abarozi benshi ariko bakabangamirwa n'amasengesho yawe iyanjye noneho bakagenda bumva ko ari ngombwa ko Enock yanapfa ariko mbere yuko ibyo byose bundi binaza hari igihe cyabayeho ingwe iraza imara iwanje ukwezi nsohoka ku manywa nkayibona nijoro ihari buri munsi nyibona ariko uwo munsi mpura na Yesu Enock bwakeye nabaye muzima amen bwakeye nakize bwakeye nagarutse mu murimo wanjye noneho nsubira mu murimo w'Imana ngoma gufasha abantu b'Imana nkuko nubundi byari bikwiriye cyangwa byari bisanzwe na mbere Imana igende ikora urumva rero iyo koma ubwaye iminsi 60 namaze ndyamye ntazi ibijya mbere ariko noneho bibiri iravuga ngo imirimo yabera izibukwa Imana rero ntabwo ishobora kwibagirwa imirimo abantu b'Imana baba baragiye bagira ute bakora Imana ishimwe nk'umuhanuzi muri iyo koma nta mayerekwa yandi Imana ishobora kuba yaragutumye ku itorero ku gihugu ku isi muri rusange byibuze udusangize koko niba bya bihari cyangwa se wararwaye gusura remba bigenda gutyo nta kintu na kimwe gishobora kubaho ku muntu w'Imana kidafite impamvu zikiri inyuma kandi nanone kugeragezwa kose umuntu w'Imana abashobora kugenda nyuramo byose biba bifite igisobanuro ndetse n'ibindi bintu Imana ibishobora kuba iri miteguro nagize ibintu byinshi abantu benshi ndagiye mbasobanurira mu buryo butandukanye ariko wenda none aha muri uyu mwanya bimwe mu bintu wenda bikeya umuntu yagarukaho ni wenda nagaruka nko ku banyarwanda ubundi abantu benshi muri ibi bihe bya none maze iminsi mbivuga dukeneye abantu bari mu mwuka w'Imana dukeneye abantu babana n'Imana ku rugero hataba hagomba kubaho ukwibeshya na gato
kubyo umuntu yahishuriwe sinzi ni muri murabyumva ndakumva icyo rero nshaka kuvuga ni iki ngubu ku banyarwanda twanyuze mu bintu byinshi bitandukanye ariko icyo natangaza nk'ubu uyu mwanya ubu abanyarwanda dufite amahoro cyangwa se dufite gukomeza kurindwa n'Imana no kubakwa n'Imana imyaka igera muri 700 icyo ni icyo ni kimwe muri message nahawe kandi uyu munsi ntekereza ko ni nawo munsi wari ukwiye kugira ngo ibyo mbimenyeshe isi mbimenyeshe abanyarwanda ko hari imyaka igera muri 700 Imana igiye gukomeza ishyigikira abanyarwanda ibubaka ibigaragariza ibihishurira ndetse hakaba hanariho gusa naho izina ry'iki gihugu cyacu rigomba kuzamuka muri iyo myaka rikagera ku rwego rukomeye hahandi izina ry'iki gihugu cyacu cy'u Rwanda rigomba kuba inyenyeri kugira ngo buri muntu wese aho ava kagera abanyamahanga batuye isi bagomba kumenya ngo u Rwanda rufite Imana Amen. Naho ibihe bigoye ariko u Rwanda rufite Imana. Amen. Iyi myaka rero 700 ni imyaka yo kubakwa kw'abanyarwanda mu buryo bw'imyumvire, mu buryo bw'ubumana, mu buryo bwo gukoreshwa ibidasanzwe ku rwego rw'isi buri muntu wese akamenya ngo mu Rwanda abanyarwanda barimo ubushobozi, barimo imbaraga, barimo ububasha, barimo ubutunzi bukomeye. Iryo yerekwa rirakomeye. Iryo ni rimwe mu byo nagize mu by'Imana yambwiye ko hari imyaka igera muri 700 yo kubakwa kw'abanyarwanda ibintu bigahinduka icya kabiri wenda navuga ni mu birebana n'itorero yego hari ibihe bigiye gukurikiraho by'ububyutse bw'imbaraga muri ibi abantu benshi basa naho batekereza ko itorero ryajegeye ariko itorero ubundi riri mu ibanga Imana ishimwe kandi muri rimbye yararirimbye waravuga ngo abayo Imana yo yabamenye shero harabana Imana yahishe itorero ry'Imana rirarinzwe kandi ibi ni ibihe bisohoye kugira ngo itorero ryongere rigire ububyutse abantu batandukane n'amagambo asanzwe noneho buri muntu wese yuzurwe n'amagambo y'ubumana noneho abantu dushobore kuvuga Yesu ukora kandi twanabonye amen rero hari ububyutse bugiye gusa naho buza mu bihe bisohoye amen kugira ngo itorero rirusheho kugira ute guhemboka Imana yo mwijuru ihabwe icyubahiro amen ibyo bibiri birahagije ariko hari n'ikindi wenda nakongeraho yego buriya umwuka w'Imana agenda akora imirimo ngubu n'ubu uyu mwanya turi kumwe ubu numvise ijwi ry'Imana rimbwira ngo hari imiryango iriho hano muri iki gihugu hari iri hanze igera ku bihumbi 800 iyo ni imiryango Imana ije kuzahura no kurwanirira ndetse no kuneshereza mu buryo bukomeye ikindi iyo miryango ari uburyo itarifite amahoro mu bana ndetse no mu buzima bwayo bw'iyo miryango bisanzwe ariko noneho hari impinduka Imana iremye kuri iyo miryango amen amen Imana ishimwe amen icya kabiri nongeye kubwirwa n'Imana ndi hano muri studio Imana imbwiye ko nubundi ariyo yonyine yongeye kuza gutabara abantu bari bugarijwe n'ibintu ngo birebana n'imyenda amadeni ibintu by'amadeni byafasha abantu birabazengereza bisa naho bigenda bibatandukanya n'Imana abo bantu hari imbaraga Imana igiye kohereza haleluya kugira ngo izo mbaraga zizure imikorere y'abantu yapfuye zizure amahirwe y'abantu yari yaragiye atwarwa amen bitume ba bantu batari bafite amashimwe bari babangamiwe no kubaho n'amashimwe bafite abo bantu binjire mu bihe byo gutabarwa ndetse no kurwanirirwa amen Imana ishimwe cyane amen urakoze cyane umukozi w'Imana ariko hari ikibazo nkunda kukwibazaho buri gihe iyo nkubonye yongerewe amahirwe kukubona abantu benshi bahuye n'abantu benshi batandukanye ariko bakabanura ibintu bigatinda kuki wowe uhora wakira ama message y'abantu bahise basuka kuki ibintu hanura bihuta byihuta kubaho wasenze cyane bigenda bite
bo mu cyukuri ibi bintu byatangiye kera ari ibihe bya kera nashoboraga gusengera nk'umuntu akazasubizwa aciye iminsi myinshi ibyo mbirebye mbona birimo biragenda binzanira intambara noneho ngiye mfata icyemezo njya muri murya mara y'iminsi 12 ndi musenga muri murya mbwira Imana uti Imana murya se ni hehe umusozi wa murya n'umusozi uri muri cyangugu ni n'umusozi uri muri cyangugu n'umusozi w'amasengesho kandi mwiza mbwira Imana uti ni byiza ko wahindura ibintu ukajyuma kuvuga ibintu bidatinda kubera ko abantu benshi yubahanuriye ibintu bigatinda batangira gusa naho kwizera kwabo gucogora bigatuma basa naho bitotomba bakivovotera Imana yego rero nibwo ndangisha iyo minsi Imana yarajira ambwira ute noke none ngiye gutangira gukorana nawe nguhishurira ibintu bisohora kandi vuba niyo mpamvu rero muri ibi bihe Imana nyine ikomeza igenda ikora ariko naho ngaho bituruka bituruka byose nyine kumavi urakoze cyane umukozi w'Imana turagushimiye cyane amen Imana ikugirire neza kandi wakoze kutwitaba ndabizi neza ko abantu benshi bagiye kongera kuva imbaraga z'Imana muri iki kiganiro nitwongera kubahamagara muzatwitaye mugende mutsobanura izo mpfu ku murongo kugeza igihe tuzazimara 350 zose tuzazisobanura nta kibazo zose muzazisobanura mu gihe cyose Imana izagenda iduha umwanya nuko haba hari ibintu byinshi Imana ikomeje kugenda ikora kandi bikomeye reka nkurarikira gukomeza gukurikirana ibiganiro bya Shilo TV ukanda subscribe ugakora share kugira ngo sharing abandi bantu uraudufashije gukora ubutumwa gutanga ubutumwa no gutambutsa message y'Imana kandi kindi twadukene ibitekerezo byanyu nimwe bwe dukorera rwose ushora gushyiraho kuri commentary umanuka hasi ukandikaho uko wabyumvishe ndetse n'icyifuzo cyawe kugira ngo dukomeze tubahe ibintu bizima mukozi Imana ushora gusabira umugisha abantu baradukurikiye turimo dusoza Yego dushobora gusenga Imana tugasabira igihugu cyacu tugasabira itorero tugasabira n'isi muri rusange kugira ngo Imana igende igaragaza imbaraga zayo nibyo irabishoboye Data mwisi na rya Yesu mu mbaraga z'Imana isumba byose Alleluya. Uyu mwanya uwiteka ni wewe wawuduhaye turagushimiye kubera ko mwami Yesu Kristo waturaritse kandi nyagasani tukaba dushoboye kuvuga ijambo ryawe Nonaha uwiteka dusabiye igihugu cyacu cy'u Rwanda n'abanyarwanda kugira ngo mwami igihugu cyacu gikomeze kigwize amahoro kirindwe n'imbaraga zawe mwami abanyarwanda bose muri rusange barindwe barwanirirwe nawe umunsi kuwundi nsabiye itorero mwami itorero rikomeze naryo ririndwe kandi rikomeze rirwanirirwe nawe Mwami Yesu Kristo nsabiye rero buri muntu wese umugisha uzashobora gukurikirana ibiganiro mu izina rya Yesu mwami wacu tubisabye twizeye amen amen amen, amen.